None ndabigenza ko ndi kubona yose? Ntabwo uzi amafaranga. Amafaranga se? Yafata icyo turi buze kurebaho ni ibiryo gusa, nta bindi. Iryo se muringa? Rusange watetse. Twese se nka gute? Mukanye mashi mugere. Umunyu, amavuta, ko ntari kumenya igitunguru, ndabigenza ko yose asa? Umunyu ntabwo ndi kubona, umunyu, ay'amavuta. Haguruka nicare. Burute. Zana amazi nkarabye abantu. None se mama, nabonye ukarabya papa, mwatekeye mu murima? None se ntabwo watetse? Teka iki se? Noneho papa wawe yanyica we. Wica se ari ingona ngo akurye? Nabigenza ute? Mwari mwambaye amafaranga se yose? Wanjye ntabwo batetse. Bibwiye papa urashaka nyinshi. Umwana wacu ntabwo yatetse. Mwongere izina. Ewe! Nimba ndi bukwice, nimba ndi bugushyingure, mugenze. Ngewe icyo uri buze kunkorera mvanemo umutima. Oya. Nta kindi. Oya, ibi ngibi simbishigikiye njyewe.